nyuma y'igihe kinini utari muri equipe nationale call up yindi igitego kuri uwo mukino uhise unakina muri rusange ni byishimo bingana bite mu mutima wawe ni byishimo ku mutima wanjye ndetse n'igihugu cyanjye kugiheshema nabyishimiye cyane kuba naragiriwe ubuntu nkabasha kuba nahamagarwa muri equipe nationale bikaba byagenda neza ni by'agaciro kandi nabyishimiye cyane kuko nari mfite byinshi natanga ku gihugu cyanjye hanyuma pass sahabo yaguhaye ndetse n'igitego watsinze muri rusange n'umuntu mwamenyeranye mu gihe kingana iki ese ni ibintu mwari mwarigeze mukoraho mu myitozo muri rusange kuri iriya pass yaguhaye sahabo ni umwana ukiri mutoya cyane uzi gukina abarebe ikibuga cyose muri rusange yampaye pass nziza cyane twararebanye abona muvuma ngoze abasha kuba yamiye pass ibasha kuba yavamo umusaruro w'igitego navuga yuko ari umusore uzi gukina uri talented cyane mu myaka iri imbere azatanga byinshi muri equipe nationale hanyuma uyu mukino wa mbere wa Benin umutoza guha amahirwe yo kubanza mu kibuga wari wanabanjemo ku mukino gishuti wa Ethiopia umutoza ajya kubanza mu kibuga yagusabye iki navuga ko nta bintu byinshi coach twavuganye naga ari umuntu uvuga menshi cyangwa se ugiye icyo we muhurizwaho na akazi nkize mu kibuga kugira nkora akazi nange nkora ibyo nari ntegerejweho kuba nakora ndavuga nta kintu kirenze yigeze ambwira anganiriza no ni ibisanzwe nyine ni ukugushyira mu kibuga ugakora ikiba cyakujyanye nyine mu kibuga hanyuma twabonye usohoka mu kibuga usa n'ugize ikibazo uyu munsi mu Mugisha Gilbert ameze ate yari yumva ate turaza kumubona ku mukino wundi wa Benin navuye mu kibuga nagonganye na gardien ngira ikibazo ku kaguru k'iburyo ariko muri rusange ndumva biri kuza numva meze neza kuri Benin ngomba match yo kwa mbere ngomba kuba mari nta gitunguranye yego amahirwe masa Mugisha murakoze cyane niba Mugisha